twongeye kubasuza inshuti bakunzi ba Ibendera TV. Turagira ngo rero tubahe ikaze nanone, dukunda kubaganira bitandukanye, dukunda kubatumira abatumirwa batandukanye kugira ngo tuganire ku ngingo zimwe na zimwe. Noneho uyu ngubu rero ingingo turiho ni ingingo yivuga butumwa cyangwa se ijambo ry'Imana, ubuzima bw'umukristo, ubuzima muri no si turimo, ariko kandi nk'abantu b'abakristo cyangwa se nk'abantu bemera Imana. Hanyuma rero tubahaye ikaze kugira ngo mane natwe, twabatumiriye umutumirwa. N'umutumirwa muraza kumva byinshi kuri we, afite ubuhamya, afite ijambo, afite byinshi araza kudufasha adusangiza kugira ngo turusheho kugubwa neza. Hanyuma rero tugubwe neza. Njyewe nitwa Mporebuke Noel. Reka rero dutangire n'umukozi w'Imana. Nanjye nitwa Harindintwari Emmanuel. Ngira ngo abantu benshi turaziranye cyane mu ivugabutumwa, tumenyeranye cyane mu ijambo ry'Imana mu ivugabutumwa ko ari by'Imana yampamagariye. Rero nanjye kandi mbahaye ikaze mu ijambo ry'Imana, mbahaye ikaze muri uyu murimo nk'uko Imana ikomeje kuduhamagarira, kuko nicyo Imana idushakaho. Imana ishaka ko dukomeza tugakora umurimo w'Imana mu buryo bwose butandukanye, ko ijambo ry'Imana riravuga ngo nuko mugende mu mahanga yose mwigisha abemera mubatiza mu izina rya Data twese n'iry'Imana n'iry'Umwana n'Umwuka Wera. Ubwo rero bivuze ngo umuntu wese wamenye Kristo by'ukuri ni intumwa ya Kristo. Ndumva rero dukomeje kubaha ikaze kandi kugira ngo bakomeze badukurikire bumve icyo Imana ishaka ku bantu bayo muri iyi minsi. Sinzi niba hari ikindi ikindi wenda uratwibwiye ni byiza, ariko dushaka twibwira noneho wive mu ziri muzingo, tubwire Harindintwari Emmanuel, uri umuvugabutumwa, ariko se ubundi uri ingaragu, urubatse, uvuka he, utuye hehe? Utwibwire uhereye mu buto bwawe kugeza uyu munsi, turabasha gufashwa. Harindintwari Emmanuel, ndacyari ingaragu ariko itazabirambamo. Hanyuma mvuka mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Nyamagabe, niho navukiye. Ku bijyanye n'umurimo cyangwa no gukizwa, ngiye nakijijwe ndi umwana. Nabivukiyemo, bitavuze ko nabaye umukiranutsi wenda ngo mvuke ndi umukiranutsi. Nshobora kuba naragiye mbaho nk'abandi bana, ariko mu yandi magambo ngiye navukiye mu itorero cyangwa se ndi umwana wakuriye muri Sunday School. Hanyuma gukura muri Sunday School, nyuma yaho mu gihe ntangiye kwiga, ntangira gukora umurimo w'Imana n'ubundi wivugabutumwa, ariko mbihamagawemo n'Imana, kugeza aho najyaga mbaza ababyeyi banjye. Mama wambyaye yari umukristo usenga, nkajya mubaza kuko hari umuntu yari yarampanuriye, kwakunda abahanuzi bahanura, nje ntago nari nzi, nta nubwo nari nzi ari ibiki, ariko yaravuze ngo mwana wanjye gusaba umukozi wanjye. Noneho kandi akavuga ko ari Imana ibivuze, yavuga ngo ni Imana ibivuze. Nkajya mbaza mama cyane, atari ko mama, umukozi w'Imana ni muntu ki? Se ni umuririmbyi? Mama akambwira ati umukozi w'Imana ni umuntu nyine ugenda avuga iby'Imana, umuvugabutumwa, urugero abapasiteri n'abandi bantu. Tumva twari turi mu cyaro, ntago nabyumvaga neza, ndetse n'ibintu byo kuvuga ngo ubuhanuzi, kuko nari umwana wiga primaire mu mwaka wa 4, narabupingaga, ntago numvaga ukuntu Imana ivuga, ntago nari nakabyizera. Hanyuma ngenda nkura, ndabyibuka ngeze mu mwaka wa 5 primaire, natangiye kujya nigisha abanyeshuri ijambo ry'Imana. Natangira kujya mvugana n'abarimu batwigisha mu religion. Nkajya ngenda cyane niho nakundaga kubivugamo cyane, nkabivuga nkabana nge mbyumva gutya kuko nasomaga Bibiliya. Hanyuma nagenda navuga uko mbyumva, abana benshi batangira hari kunkunda bitewe n'ibintu nkunda kuvuga. Benshi bakazakambaza se gute na gute, mikorere yo gukizwa bimeze bite. Ndagenda, ikigo cyari kirimo abana kenshi mbona badakijijwe batangira gukizwa kubera ibintu nkunda kubaganiriza.
ivugabutumwa mba nditangiye uko bigeze naho nize muri secondaire muri troncome nahise ntangira kuyobora abanyeshuri, ntangira kwitwa pasiteri mu kigo. Rero ku bijyanye n'ivugabutumwa nubwo ngubwo, ariko nubwo byari bimeze bityo, mama yarakijijwe, papa adakijijwe. Ni ukuvuga ngo mama yarasengaga ariko papa adasenga. Hanyuma papa bavunuraga buri munsi inzoga, murabizi, kunywa inzoga. Babyita kuvunura? Babyita kuvunura cyangwa se guhisha inzoga. Papa agashaka ko nywa inzoga. Noneho mama we n'abandi bantu b'abarokore bakambwira ati kunywa inzoga ni icyaha. Noneho nkanga kunywa inzoga kandi papa nkunda cyane ashaka ko nywa inzoga, akankubita ngo nyinywe, nkanga kuyinywa. Kuko numvaga nyine kunywa inzoga numvaga ko ari cyo cyaha. Ibindi kuko urumva nari umwana no gusuzugura, ariko wenda bikanga nkanasuzugura, ariko nkumva ndwana nabyo. Kandi nkeka yuko nubwo nari umwana muri icyo gihe na n'uyu munsi buri umukristo ubuzima bwe ahora arwana n'icyaha. Ntago icyaha, ntago twavuga ngo twanesheje ibyaha, kuko na n'ubu ntitaye ku myaka yose maze mu gakiza ndacyarwana n'ibyaha. Nkuko navugaga ngo sinsuzugura ariko nkanga nkasuzugura, nkavuga ngo sindi bubeshye ariko nkanga nkabeshya. Njya mbyibuka nge nakundaga umupira nanawuzi, ariko gukina umupira cyane bikantera kurwana. Nkarwana, ndi umuntu warwanye mu kigo neza, nkarwana nakubita umuntu akava amaraso. Ibyo bintu bituma ndeka umupira. Kubera iki? Kubera yuko mbona bintera kurwana kandi ndi umukristo. Ngira ubwoba bw'umuntu wakumva wa mukozi w'Imana wirirwa yigisha abandi bana, wavanye abana gukora, ntago ndi buvuga amadini, ariko hari abana benshi navanye, hari ukuntu abana bavukira mu idini rya base nkuko navutse, ariko idini rya base ritababuza kurwana, ritababuza kunywa inzoga, batabyitayeho. Njyewe nabigisha nkabwira ngo kunywa inzoga ni icyaha, kurwana ni icyaha, ibintu byose nkabivuga. Nabivuga abana bakaza bankurikiye, bakaza no mu idini ry'iwacu, kubera yuko bumva mvuga ibintu byose ngenda mbabuza ibintu. Noneho nanjye nkagira ipfunwe ryo kumva ni gute umuntu w'umukozi w'Imana, Imana yahamagaye uvuga ijambo ry'Imana, mwarimu yigisha akaganira nayo ku ijambo ry'Imana, akarivugaho cyane, abantu benshi bakaryibonamo, ni gute nabaho ndwana mu kigo. Ibyo bintu byatumye ndeka umupira burundu, nanawuretse. Ndabyibuka nyuma kuko urumva natangiye kujya no mu ikipe y'ikigo, ndi umuntu ukina cyane, biza kurangira nkuretse burundu, uranananira. Najya njya no kuwutera, noneho bakambwira ngo iyo bashakaga ko kunseka, bashakaga ko ntera umupira. Kubera iki? Bari bazi ko mbere nkuzi, none babonye ntabyo nzi. Sinzi, ni ibintu byajemo gutyo, umupira witumvamo mu maraso yanyu, umupira umvamo. Bitavuze ko umupira ari icyaha, ariko byanteraga kurwana. Uvuga ngo iyo wampuguzaga, abana murabizi, nahitaga numva bitanejeje kandi nabibonye ko nabikoze neza. Ubwo rero bigatuma hazamo amakimbirane, bigatera kurwana. Byo rero nibwo buzima bw'ubukristo byo nagiye ndwanamo nabyo mu bwana. Hanyuma nza kuva i Nyamagabe nza mu mujyi wa Kigali. Hanyuma wenda tubwira ubuzima wenda waciyemo bwo kuva mu cyaro Nyamagabe ukaza inaha i Kigali. Tubwire icyo gihe ko wavugaga ijambo ry'Imana ubwiriza, ese waramaze guhamagarwa? Nuko wenda wagendaga ku muhamagaro w'iwanyu, byari bimeze bite? Hari ahantu nakubwiye uburyo njyewe umwanuzi yampanuriye. Nari ndi muri Sunday School, twasenze muri korari cyangwa se mu bana, ishuri ryo ku cyumweru. Noneho dusenze, wa muhanuzi yahanuriye abantu bageze nko mu 10, ndibuka. Angezeho aravuga ngo mwana wanjye uzaba umukozi wanjye, uzankorera, uzaba umukozi wanjye, unkorera umurimo. Noneho ariko n'ubundi nk'abantu numva nyine ibyo bintu bindimo. Ubwo icyo gihe natangiye umuhamagaro mu by'ukuri nanjye ntazi ibyo ndimo, ntarasobanukirwa umuhamagaro ni iki. Njye nabitangiye nanjye ntarasobanukirwa, ariko mu by'ukuri ngerageza kujya mu nzira y'agakiza, kuko urumva niba nari natangiye kwirinda icyaha,
kwirinda kurwana, gusuzugura ibintu nk'ibyo. Nubwo nabikoraga, ariko nabikoraga ntabishaka, kwa kundi ijambo ry'Imana rivuga ngo ngambirira gukora ibyiza ariko ibi bikantanga imbere. Iryo jambo twese turarizi. Nabikoraga ntabishaka, niyo naterwaga ipfunwe no kuba nakoze nabi, nakoze ikintu kibangamiye mugenzi wanjye. Ibyo rero nahise nyine nkomeza umuhamagaro, ariko ngukomeza nanjye ntaramenya umuhamagaro ninjiyemo, ariko nari narakijijwe. Urumva iyo umuntu atinya icyaha mu by'ukuri aba yarakijijwe. Ariko gukizwa, iyo ubwo umuntu ngo gukizwa, hari abantu benshi bibaza se gukizwa nuko umuntu ari mu idini. Njyewe aho hantu nahamya ko ntabwo gukizwa ari uko umuntu ari mu idini. Nubwo narivukiyemo, njye nemera ko igihe nakijijwe neza, nkavuga ngo ndakijijwe, kuko hari ibibazo njya mbaza abantu benshi. Nyine ndi umuvugabutumwa, kandi burya umuvugabutumwa iyo arangije ibiterane, wenda cyane cyane mu biterane, kuko mu biterane ubwiriza abantu benshi, ariko kandi nyuma hakaba abagukenera ngo muganire. Yemwe n'amasengesho, amateraniro menshi, ahantu henshi igihe nagiye mpura nabyo, abantu bakagenda bambaza ibintu bitandukanye, nanjye nkagira abo mbaza. Ariko ubundi uyu mwanya wowe nk'umukristo usenga, umaze n'imyaka myinshi, kuko harimo n'ababa banduta, ariko bikangombwa ko tuganira wenda bitewe n'ibyo twigishije bikabakora ku mutima, hangira ngo uyu mwanya impanda ivuze wajya mu ijuru. Ako kantu mu by'ukuri nanjye nakamenye ryari. Mu gihe cyose nari ndiho mu buzima bw'ubukristo gusa, cyangwa se bwo gukurira mu bukristo, nanjye najyaga nibaza icyo kibazo, nkavuga ngo ese uyu mwanya impanda ivuze najya mu ijuru? Nasubizaga ikibazo gikomeye, cyangwa se mu mutima wanjye nisubizaga ngo keretse Imana insanze mu masengesho nk'ay'iminsi 10. Urumva aho ngaho ku bantu benshi bashobora kutabyumva neza, ariko amasengesho ntagakuraho ibyaha, ahubwo ibyaha bikurwaho no kwizera. Ko ijambo rirambwira ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, ngo ariko nasubira inyuma umutima w'Imana ntabwo uzamwishimira. Umwuka wera akimara kuza, nibwo nahise numva ko njyewe mbaye umwana w'Imana. Ntago mu by'ukuri nabyiyumvisemo mu buryo bwo kwizera, ariko nasomye n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo dore umwuka niwo utanga ubugingo, umubiri ntacyo umaze. Bivuze irindi rirambwira ngo ikibyarwa n'umwuka nacyo ni umwuka, n'ikibyarwa n'umubiri nacyo ni umubiri. Bivuze ngo rero iyo umuntu yabyawe n'Imana, yumva muri we afite ibyiringiro ko ari umwana w'Imana. Njya nkunda kubibwira abarokore benshi, nkababwira ngo buriya hari ijambo bavuga ngo umuntu yaraguye. Nkabwira ariko ndashaka mumbwiza ukuri, uyu muntu muvuga ngo yaraguye mwasenganye nawe, mwigeze muganira nawe n'ubundi mu buzima busanzwe ngo murebe yuko yigeze agakiza akaba kavuyemo? Kuko abantu mu isi babyara abana. Umuntu nibaza ntago ndabyara, ariko ntekereje aho mvuka, nubwo ntakihaba, n'ubundi data aracyavuga ko afite umuhungu. No mu bana twavukanye, haba ari abamunaniye haba ari n'abataramunaniye, twese adufata nk'abana be. Icyo data ashaka mu buzima bwose ni uko abana be bose bakomeza kuba mu rugo. Kandi ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo ibice 7, riravuga ngo ko muri babi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, none so mu ijuru azabura ate guha ibyiza babimusabye. Rero iyo umuntu yabyawe n'Imana, n'irindi jambo nanone riri mu Befeso ngo abari muri Kristo Yesu, cyangwa se uri muri Kristo Yesu aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize. Rero niho nari mvuze amagambo avuga ngo kuba umuntu ari umwana w'Imana biba bimuhaye ko Imana ihora igendana nawe. Abenshi bajyavuga ngo njyewe ntago tugenda nyine mu ijambo ry'Imana tugenda duhugurana,
ariko iyo nshingiye ku ijambo ry'Imana mbona ko kubyarwa n'Imana ni isano ikomeye umuntu agirana n'Imana yo kumumenya, bitavuze ko adashobora kujya mu byaha. Ashobora kujya mu byaha ariko ntagomba gutinda mu byaha. Impamvu duhora twoga mu buzima busanzwe bw'umubiri ni uko mu buzima busanzwe umuntu yandura, no mu buryo bw'umwuka niko bimeze. Ushobora kubaho uri umukristo ufite ubuzima bwa gikristo ariko ukagwa mu cyaha cyangwa se ugakora icyaha, ariko Imana ihora igushaka. Twatanga ingero z'abantu benshi mu by'ukuri Bibiliya harimo ba Samusoni, harimo ba Dawidi, harimo ba Aburahamu, abo bose n'abakozi b'Imana. Ndagira ngo akantu gatoya, hari akantu ushaka kugarukaho kajyanye, uravuze ngo watejwe mu mwuka wera cyangwa wuzuye umwuka wera. Iyo ngingo ntago abantu benshi akunda kuyumvaho rumwe, n'ibintu bidafatika. Umuntu abatizwa mu mwuka wera gute? Umuntu ajya mu mwuka ate? Abatizwa mu mwuka wera gute? Tugize amahirwe turakubonye kandi byakubayeho. Gerageza kudushushanyiriza nk'umuntu utazi uwo mwuka, utanabyumva abyumve. Hari abarokore batabyumva, hari n'abantu basanzwe batari abarokore nabo batabyumva, bakeneye kuba bamenya ngo ni umwuka, uwo mwuka umeze ute, uwujya mute, uwuyumva mute. Hari n'abifata nk'ari ibintu abantu bahimba. Navuze ko nanjye ndi mu bantu batabyemeraga. Hanyuma utumye nsubira inyuma ho gatoya. Hari igihe nigeze mu bwana bwanjye ntekereza, ntago njya ntinya kubivuga, ntekereza gukora ikintu kitari cyiza. Nicyo kintu cyanyemeje imikorere y'umwuka, nanjye biza kumba, ariko n'ikintu cya mbere cyanyemeje imikorere y'umwuka, ko umwuka amenya ibyo abantu batamenya. Njyewe nigeze kugambirira kwiba imbaho. Imbaho ni ibiti wacu bari baragurishije, babibazamo imbaho. Bamaze kubibazamo imbaho, mbona mu rugo nari umwana ariko utekereza. Ndatekereza ariko wafata rubaho rumwe nkarwiba cyangwa se nkarutwara. Ntabwo numva ko ari ukurwiba n'abantu, nkarutwara niho nkazarukoreshamo intebe yo kwicaramo. Urumva nakoraga ibyo byose ndi umukristo. Nza kujya gusenga. Ngiye gusenga, ni ukuri ni umuntu ntabwo twari tuziranye, nta nubwo naho yarari naho yaravuye, kuko yaravuye i Kigali, njyewe ndi muri Nyamagabe. Akimbona arambwira ati wa musore we, nta nubwo nari mfite nk'imyaka nka 14, 15 gutyo, wowe ihane ubujura. Nanjye nsa nk'umuntu umwiyemeyeho, ni ibyiki? Yahise ambwira uburyo natekereje kwiba igiti cy'urubaho abantu babashije, ndetse babashije iwacu. Nkaba nabonaga abantu b'abarokore cyangwa se bavuga ngo Imana ngo irababwiye cyangwa se ngo bari guhanura, nkahita mvuga ariko ubundi aba bantu ibi bintu si ibyo bigira. Nkumva ni ibintu bigira rwose, nabona batitira ukuntu bigiraga, nkabona ni ibintu barimo bigira. Nkahita mvuga nti abantu barabeshya, ni hano nibyo bigira. Noneho nabireba kera mu by'ukuri abakozi b'Imana cyangwa se abanyamwuka mu mbabare, ariko siko binakiri. Abantu buzuraga umwuka wera kera mu gihe nabyirukaga, bari abantu bona bakennye babayeho nabi. Noneho mpita mvuga nti rero icya mbere ari byo bigira. Runaka w'umukire ufite amafaranga ntago bintu bigira, ariko runaka ukennye n'inkweto zasaziyeho ba mu nzu, je narabacunga, nkacunga n'inzu batahamo, nkacunga n'imyenda bambara, nkacunga no mu rusengero amafaranga batanga, je narayacungaga nkareba ko bayafite. Abenshi nabonaga ntayo bafite muri icyo gihe, ndetse nareba n'imyambarire yabo nkabona ni imyambarire idahuye n'uburyo nifuza kubaho. Ni ibintu by'umwuka byo kuvuga ngo impano z'umwuka no kuvuga ngo imikorere, kubatizwa mu mwuka ndabyanga. Ariko mbyanze, najya gusenga nkabona ba bantu bitwa abanyamwuka bafite ahandi hantu bari, nubwo twari turi mu cyumba kimwe, ariko nkabona bo bafite izindi mbaraga ziri kubakoreramo. Ndetse nkumva umuntu aravuze ngo mbonye ibi, n'undi ngo mbonye ibi. Ndavana ariko ubundi nkatekereza harimo n'abari bene wacu babitaga amazina mabi, ariko no mu rusengero. Nshuti unkurikiye cyangwa se umukozi w'Imana uriho none, uzarwanye izina ribi ryakwitwa wowe uri mu rusengero cyangwa uri mu nzu y'Imana.
kuko umwana ukureba, ngewe njya nigisha abana rimwe na rimwe iyo nabonye umwanya njya nigisha abantu bakuze nkigisha n'abana, ariko kubera ko nanjye nakuriye mu bwana, umwana burya kwigira iyo akubonye mu rusengero. Nigiye ku bantu nabonaga mu rusengero bita ba Pilato, nkumva umuntu bari kumwita Pilato mu rusengero, nkumva umuntu bari kumwita Farawo mu rusengero. N'abantu bari abantu ba Farawo ntago uriya mwuka ntibawugira, ariko mu rugo bafite inka nyinshi, bafite n'amafaranga menshi, ariko uriya mwuka ntibawugira. Nkakomeza kugenda mbakuriramo ndeba abo bantu, ndeba n'abo bantu, nkahita mbona ba bantu nyamara hari ahantu baba bari. Ndetse hari indirimbo baririmbaga muri icyo gihe ntago nyibutse neza, ariko ni indirimbo ni korali yaririmbye indirimbo ivuga ngo Mwuka Wera niyo mababa tuzagurukisha. Ni korali ntago nyibuka, ni kera, ariko bakaririmba n'indi ndirimbo numva ari yakari ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru, ngo ni umwuka wihoraho, ngo tugira ubwoba bwinshi cyane iyo tutakimwumva, ngo twibaza ibyo twakora, ngo dusabe ngo utigaruka, dusaba Umwuka Wera agaruke. Noneho nanjye nkumva kakano nigeze kuvuga kare, nkumva ntago mfite ibyiringiro by'uko nzajya mu ijuru. Korali yaririmbye avuga ngo niyo mababa tuzagurukisha, vane ntago nzaguruka, kandi kujya mu ijuru ni ukuguruka. Ikindi nta kintu kinyemeza ko nzajyayo. Nahise ntangira gusenga, ntangiye gusenga ntago byanyoroheye, kuko namaze imyaka ine yose nsaba ngo Mana nyuzuza Umwuka Wera, ariko sibizi. Bya bintu nabonye kuri ba bantu ntibizi, ariko nasomye, nkakunda gusoma ijambo ry'igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, igice cya mbere, guhera igice cya mbere kugeza no igice cya kabiri nakunda kugisoma, ndetse icyo gitabo cyose nakundaga kugisoma, nkabona Umwuka Wera uburyo abantu bari hamwe, bari mu mwanya umwe, bahuje umutima, ngo umuriro ukabatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ngo bose bakuzuzwa Umwuka Wera. Imana ishimwe. Hanyuma ngo bakuzuzwa Umwuka Wera, ngo bagatangira kuvuga izindi ndimi nk'uko Umwuka yabahaye kuzivuga. Hanyuma ngo muri Yerusalemu ngo hari abantu bose bakabumva bavuga mu ndimi z'iwabo. None nakumva ko ururimi rwaje ku muntu wese. Nkita mva Umwuka Wera ntago ari uw'abari abantu baciriritse gusa mbona mu rusengero, ahubwo dushobora kuba turangaye, bamwe bakawubona abandi bakawubura, ariko Umwuka Wera nahise mpishurirwa ko ari uwa buri wese. Umwuka Wera ni uwa buri wese. Umwuka Wera Imana yawuhaye, yarawusutse ngo twese tuwugire. Noneho rero warumbajije ngo ese wawuzuye byari bimeze bite? Tubwire umwuka wari umeze ute? Nagerageje gusenga nsaba kugira ngo nanjye nuzuzwe uwo Mwuka Wera. Nagerageje urukwa ngo nakoresheje ijambo ryo amagambo mu byakozwe n'intumwa, iyo usomye igice cya mbere umurongo wa 8 aravuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga ngo Umwuka Wera nabamanukira, akaba ngo muzaba abagabo bo kumpamya i Yerusalemu, Samariya n'Iyudaya yose no kugeza ku mpera y'isi. Noneho nkahita mvuga ngo izi mbaraga ndazigira, nkasanga izo mbaraga ntazo ngira. Noneho iyo ugiye ku gice cya kabiri usanga yavuga ngo mu minsi y'imperuka nzasuka umwuka wanjye ku bantu bose. Ni amagambo yahanuwe n'umuhanuzi Yoweri, ariko asubirwamo mu gihe cy'intumwa, ngo abakobwa n'abahungu banjye bazahanura, ngo n'abakambwe barimo bazarota. Nkahita mbona simpanura, nkahita mbona ibyo bavuga byose ntago mbyujuje. Na za ndirimbo nakubwiye ngo twemezwa n'iki ko tuzagera mu ijuru, nkabona sinzujuje. Hari indi ndirimbo bajyaga baririmba bavuga ngo umugabo nta bwenge, ngo yagiye nta rwandiko, ngo cyangwa zinjira nk'uko abandi bose binjira. Natekereza, urumva nari nkiri muto, ariko ngatekereza mvuga ngo abo ntago naba nta bwenge mu rusengero. Aba bantu bamwe bameze batya, abandi bameze batya, ese kuki ibi bintu bibaho? Bintera gusenga. Nsenze umwaka wa mbere, urumva narigaga ubuzima bw'abanyeshuri urabuyizi. Mu by'ukuri abanyeshuri hari ubuzima buri wese ageramo, nubwo yabakijijwe akajya avangavanga. Ejo ari gusenga, irindi yabivuyemo. Nanjye rero nari mu buzima bw'ishuri, bitananyoroheye, niga nabi. Hanyuma biza kunkomerera, bimaze kunkomerera, ejo ndi gusenga, irindi sindimo, ndagenda nkubita imyaka, ndumva ari 4 yashize nsaba ngo Mana mpa Umwuka Wera, sinawubona. Aho hantu nahapingiye Umwuka Wera. Iyo najyaga mu ntege nke nahakanaga ko Umwuka Wera atabaho, nkahita mvuga nti icyambere bambwiye ko umuntu adatukana,
umuntu adasambana, umuntu atiba, umuntu yirinda muri byose. Naririnze ariko sinawubonye, ni imitwe. Ariko undi mutima ukanzamo ngo ukomeze usenge, ni intege nke zawe zatumye utawubona. Igihe kiza kugera nza kurota bisanzwe. Abantu abakijijwe n'abadakijijwe bararota. Ndota inzozi zintera ubwoba. Ngo narose ndi gusengera ahantu nabonaga ari ku musozi, ngo mbona ngo nkoze mu kanwa k'intare n'ingwe. Mu buzima bwanjye intare nari ntarayibona, n'ingwe nari ntarayibona, usibye kubona amafoto mu bitabo. Nagize ubwoba, ibintu byo gusenga mbivamo. Kandi singiye kuzaribwa n'intare n'ingwe, ndimo nsenga. Aho hantu nagerageje kubaza abantu batandukanye. Burya abantu nabo biterwa n'imikurire, gukura mu mwuka. Wenda tuzakigira ikindi kiganiro. Nagize ubwoba, ariko mu bantu bamenyereye amayerekwa cyangwa n'ibintu nk'ibyo, banyerekaga cyangwa se ngo ni iyerekwa nari ndimo rinyereka ko ngiye kwakira ubudahangarwa budasanzwe, ariko bugereranwa n'izo nyamaswa, n'uburinzi budasanzwe. Njyewe rero mbibonye, ariko urumva nabirose. Ntago nabirose gusa bisanzwe, ngo nabirose ndi kuvuga indimi, ndi kuzura umwuka wera, mbona mfite imbaraga nyinshi, hanyuma ngo nkajya ngenda mbikora mu kanwa. Nkabona ndi kubikora mu kanwa ntibindye, ariko ngira ubwoba, ndibaza nti nzajya gusenga, njye gusengera ahantu inyamaswa zize zindye, mba mbivuyemo. Ariko umutima ukaza ati ongera ujye gusenga ubone ziriya mbaraga. Urumva iyo najya gusengana nabo hari ibintu byinshi bavugaga kandi nkumva nibyo. Abarokore buriya nujya gusenga, hari benshi muri iyi minsi babigize uko bitari, ariko ushobora kujya gusenga umuntu agahita akubwira ubuzima bwawe bwose, yemwe n'ibyaha, akakubwira ibyaha wakoze rwose kandi ukumva nibyo, bikakwemeza kwizera. Muri iyi minsi icyo cyo kijya kintera agahinda, kubera yuko hari igihe ubuhanuzi buhanurwa cyangwa se tugendeye mu byanditswe, bakavuga ngo imbaraga z'abera zizamenagurwa. Ngiye mbona iki gihe tugezemo imbaraga z'abera zamaze kumenagurwa, kuko nta abantu bakiriho. Nubwo Bibiliya ivuga ngo muri Isirayeli hari 7,000 bitarapfukamira Bayali, ariko muri iyi minsi abantu bo muri kino kinyejana cya none ntago tugisenga, ntago tukibana n'Imana, ntago uwo mwanya tuwuha Imana nk'uko bikwiriye, ahubwo dusigaye turi mu bindi. Numbaza gutyo navuga ibintu ndabizi ushobora kuza kubimbazaho, reka mbivuga utarabimbaza. Iyo urebye ubuzima bw'abanyetorero, cyangwa se tuhere mu byakozwe n'intumwa, itorero ritangira, kuko itorero mu isi nubwo cyaba ari icyigisho wenda umuntu yazigisha hanyuma, byatangiriye mu byakozwe n'intumwa. Mbere byabagaho ari byitwa ukundi kuntu, ndetse n'imikorere y'ubukristo ikora, ariko mu byakozwe n'intumwa nibwo itorero ryatangiye nyirizina ku ntumwa. Niyo mpamvu uyu munsi wa none, cyangwa se wenda nk'itorero rya ADPR buriya ryitwa itorero ry'umwuka, ni itorero ryaturutse ku ntumwa. Intumwa zose tusoma zemeraga ko gukizwa kwazo bigana no gupfa. Ariko uyu munsi kugira ngo ubone abantu bemera kuvuga ko ari abakristo, ndetse akenshi nta n'ibibarenganya byinshi bikomeye bihari bigaragara vizavi ngo umuntu akubwire ngo kuko wasenze ndakwica. Ariko bo njya nkunda kuvuga ngo abantu benshi abavuga butumwa muri inshuti zanjye, kandi tubwiriza abantu benshi, ariko birakwiriye yuko twisuzuma tukareba kuko ubutumwa turi kuvuga ntago dusa nabwo. Nuvuga ngo abavuga butumwa si bo bonyine ndi kuvuga, umuntu wese yitwa ngo ni umukozi w'Imana, uraba uri umuririmbyi, umurimo wose ukora uvuga ko uri umwana w'Imana, ukaba utakwemera ko wahamya ibyo bintu, urugero wabizira, mu yandi magambo wabizira, ntago uri mukuri. Kuko Paulo, reka mvuge Paulo gatoya. Paulo mu mateka ye ni umuntu twemera ko yasomye inzandiko cyangwa se yanditse inzandiko nyinshi mu Isezerano Rishya kurusha abandi bantu. Yapfuye urupfu azize ubutumwa bwiza. Ndumva yicishijwe inshoka bamuciye umutwe kubera ubutumwa bwiza.
tubona yuko yagiye ajya ahantu henshi i Roma n'ahandi azira ubutumwa bwiza, akubitwa, arenganywa n'abandi. Uyu munsi njye nyabona nta karengane kameze gatyo gahari, ariko hari ibintu biza abantu bakavuga ngo ntidusenge. Hanyuma arashaka yuko wenda twihuta tukagera ku kijyanye n'ukuntu wavuye Nyamagabe ukagera muri Kigali. Byatewe n'iki? Abenshi baza nyine gushaka ubuzima, abandi bakaza kubera wenda ibyo basizeyo, weho byatewe n'iki? Aho ngaho narivuze ndaza kuhageraho gato, ariko reka mvuga akantu kamwe. Umukristo kugira ngo ntaza gusa nk'utarutse, umukristo wese akwiriye kuba umukristo yaramaze kumenya neza yuko ubukristo ari ukuri kandi adakwiriye kubutatira. Bivuze ngo niyo yaba yakoze icyaha agomba kwemera icyaha yakoze akanagisabira imbabazi. Kuko bene data twizera cyangwa se banditse izi nzandiko twirirwa twigisha bemeye kuzihamya bagera no mu rupfu. Rero nicyo kintu nashaka kuvuga kuri aho rero mvuga uburyo ninjiye muri Kigali. Mu by'ukuri nari umunyeshuri nkuko nabivugaga, kandi kwiga nabonaga bitari gukunda neza gukomeza amashuri. Hanyuma mbona ubuzima mbayemo, mbona ntago ari bwiza, kandi numvaga mfite intumbero yo kuba umuntu wagira ahantu yagera mu buryo bw'imitekerereze, mu mikorere. Nashaka gutunga amafaranga, reka mbivuge gutyo. Nashaka ko umuntu utunze amafaranga menshi, kuba naba nk'umucuruzi, umuyobozi, ibintu nk'ibyo, kandi nkabona famiye mbayemo ntago iri kubyumva ngo ibimfashemo neza, kandi nkabona amaze kuba umwana w'umusore ushaka gutekereza, nkaba nakora, nkatera imbere. Ibyo rero nibwo ninjiye muri Kigali. Ninjiye muri Kigali ncuruza. Nafashwe amafaranga make, ninjira muri Kigali ncuruza imbuto. Ndi umusore, najyaga kurangura ibinyomoro, amatunda, inanasi, ibintu byose by'imbuto nkabizana. Bigezeho nabyo ntago urumva ntago ibintu byose ndivuga ko byagenze, ndahomba. Maze guhomba ninjira mu bintu byo gukora gutunganya ibintu by'amafoto. Ninjira mu bintu byo gutunganya ibintu by'amafoto, nabyo byanga. Ariko muri Kigali murabizi ko hari abantu benshi bavuga ngo Imana yababujije gukora ngo kubera umurimo, umuhamagaro. Urumva ibyo byose nabivangaga n'umuhamagaro. Nageze muri Kigali nabwo ntibyakunda ko mpagasa nkuko naje mbishaka, ahubwo n'umuhamagaro ukajya uza. Bigezeho natangiye kujya ku mudugudu nkoreraho, ntangira kujya nyobora urubyiruko mu buryo bw'amasengesho. Nyobora urubyiruko mu buryo bw'amasengesho. Icyo gihe twajyaga dusenga ari ku manywa, hari biza no kwimuka tugasenga ari nijoro, ndabyibuka. Ariko ku manywa narahageraga nkayobora amasengesho, nkatangira kubwiriza, tukagira n'ibihe byiza. Noneho naba ntagiye mu masengesho nkumva ibintu ntibimeze neza. Hanyuma rero ibyo birangiye, nza kongera kujya gukora ubucuruzi bw'ama-PS. Ninjira mu bintu byo gutwara ibinyabiziga, ubushoferi. Byose nyine nibyo ngenda mvangavanga, ariko mu buzima bw'i Kigali umuntu agenda ashakisha mu bintu byinshi. Hanyuma tugari kwenda ku bijyanye n'ivugabutumwa. Uyu munsi uri umuvugabutumwa. Tugari kwenda ku bijyanye n'ivugabutumwa. Uyu munsi uri umuvugabutumwa. Noneho turashaka utubwire mu kuvuga ubutumwa kwawe, ni ubuhe butumwa uhereza abantu, cyangwa se ushaka ko abantu bamenya by'umwihariko ni iki Imana yaguhamagariye? Imana yampamagariye kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza, kandi ubutumwa bwiza bwose buvuga kuri Yesu Kristo. Kuvuga ngo ubutumwa bwiza rero, icya mbere ni ukubwira abantu kuva mu byaha. Ndakoresha ijambo ririmo Itangiriro ibice 12, umurongo waho ndumva ari uwa mbere. Imana ihamagara Aburahamu ikamubwira ngo va mu gihugu cya so na nyoko, usige n'umuryango wanyu, ujye mu gihugu nzakwereka. Rero Imana impamagarira ivugabutumwa cyangwa se imbwira ngo uzankorere, yakomeje kugenda inyigisha uburyo bwo kubwiriza, cyangwa se bwo icyo nabwira abantu nanjye kandi nkagerageza kubyirinda. Kuko akenshi iyo nigisha umuntu cyangwa iyo ngiye kwigisha icyigisho ntago njya nigisha icyigisho cyansinze mu yandi magambo. Iyo icyigisho ntaragera ku rwego rwo kumva nanjye nshobora gutsinda icyo kintu, mba ndetse kukivuga.
ko hari ibinsinda ariko mu gihe cyose ntarumva nakiri imbaraga zo kugira ngo icyo kintu nkineshe, mba ndetse kukivugaho kugira ngo kitambere urubanza, ndabanza nkasenga Imana ikanshoboza kugira ngo mvuge ibintu nanjye numva nanesheje. Ariko kubwira abantu ibyo mbwira abantu ni ukuhunga bakava mu byaha. Kandi ahangaha nagira ngo mvuge ijambo rimwe rikomeye: utari mu bwami bwa Satani ari mu bwami bw'Imana. Hanyuma ikindi, no minsi ya coronavirus abantu benshi bari mu rugo cyangwa se insengero zirafunze, abavugabutumwa batumirwa ahantu hatandukanye n'abayobozi b'amatora atandukanye, mubayeho mute muri rusange, mubayeho mute? Njyewe nk'uko nabivuze, buriya hari ijambo navuze kare ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera, ngo nyamara nasubira inyuma umutima w'Imana ntuzamwishimira. Njyewe nemera neza yuko kuba umuntu ari umuvugabutumwa icyo ni kimwe, ariko agomba no kugira ibyo akora. Iyo nta nabyo ukicara abantu bose, ntabwo abantu bose ariko babona akazi, hari abantu babaho kandi badafite akazi. Rero mu itorero rya mbere abantu basangiraga ibyabo, icyo nacyo muri za ntege nke abantu bafite uyu munsi, gusangira ibyabo abantu benshi ntabwo bakibikora, kuko usanga Manuel yifitiye ibye na runaka yifitiye ibye, rimwe na rimwe akaba atahaho na mugenzi we. Ariko njyewe ntago ndi gutera abantu amabuye, njyewe mbayeho, ntago nzi Imana ifite uburyo imbeshaho, nabona akazi kuko nakubwiye ko ndi umushoferi, ikindi ndi n'umwarimu mu bintu by'amaeto-école, amategeko y'umuhanda. Ndumva rero Imana ijya imbeshaho kandi ikambeshaho nk'ibye, nubwo twaciye mu bintu byinshi, nubwo ushobora kuba uri umurokore ariko ukaba umeze, hari igihe ushobora kuba umurokore ukameze nk'umwesikoro, hari ibintu byinshi twaciyemo. Ariko mbona hari ahantu umuntu agera agafata, iyo uri umurokore warabyawe n'Imana, hari ahantu ugera ugafata icyemezo ugatwara ngo ngiye gukora gutya kandi nzabaho, kandi ugakora ibintu wasengeye, Imana ikabiguheramo umugisha, ntubone byinshi ariko ukabaho. Rero mvuze mu buryo bw'umubiri, kubaho mu buryo bw'umubiri, kurya, kwambara, ndumva nta kintu ngewe bintwaye. Ntago mfite ibya mirenge, ariko bya mirenge nuko ngo ntago mfite ibintu byinshi, kuba mugana abantu bose ntago bumva ikinyarwanda kigize gutyo, kijimije gutyo, ariko ntago mfite ibintu byinshi, ariko ndarya kandi nkambara. Hanyuma muri iki gihe n'ubundi cya coronavirus, hari abahanuzi bagiye bahanura mbere y'uko iza, ndetse niba wenda waragiye ukurikirana ibibera ku mbuga nkoranyambaga, hari abagaragara bavuga ko itazigera igera mu Rwanda, ariko nyine bitihise ihita ihagera, ndetse hari n'abamaze gupfa, ndetse n'abandi bararwaye, abandi barakize. Guma mu rugo, twagumye mu rugo tuvamo, n'ubu hari amabwiriza turimo kugenda twubahiriza, insengero zirafunze. Ubwo buhanuzi nk'ubwo ngubwo wenda ubijyaniranye n'ubundi buhanuzi bugenda buvuga, rimwe n'imwe ugasanga ntibubaye nk'uko bwari bugenwe. Ese ni ukubera iki? Ni uko bahanura ibinyoma? Ni uko wenda Imana iba yahinduye gahunda? Ni ukubera iki? Tubwire. Icyo ngicyo ni ikibazo gikomeye, ariko hari iki Bibiliya ibivugaho. Bibiliya iravuga ngo bazabona ishyano abavuga ngo navuze ntavuze. Ni Imana ibivuga. Bazabona ishyano abavuga ngo iravuze itavuze. Rero hari abahanuzi b'ukuri babivuga kandi bikanasohora, kandi ubuhanuzi bwemerwa yuko busohoye. Ndi umuhanuzi, nanjye mugani ndabizi ko ndi umuhanuzi, ariko buriya abahanuzi bagira amajwi ashobora kuba ari atatu. Umuhanuzi agira ibitekerezo bye ubwe bishingiye ku byo abona. Umuhanuzi agira ijwi rya Satani rishobora kumuzaho yarangaye, iryo ni ijwi rya kabiri. Ijwi rya gatatu ni ijwi ry'Imana. Rero iyo uri umuhanuzi, ikintu cya mbere ugomba kubaho usenga. Ubuzima bw'umuhanuzi agomba kuba ari umuhanuzi usenga. Hanyuma kuba umuhanuzi usenga, icyo gituma umenya ibitekerezo byawe bwite, ukamenya
ijwi rya satani rishobora kukuzaho warangaye ukamenya n'ijwi ry'Imana. Mbona rero bariya abantu bavuga ibintu bakaba ngo ntibizagera mu Rwanda, ni amarangamutima yabo, n'ubuhanuzi bw'amarangamutima, ntabwo ari Imana iba yabivuze, kuko iyo Imana ivuze iranasohoza. Rero baba bavuze ngo ni Imana ibivuze mu by'ukuri, bakibagirwa gutandukanya intekerezo zabo bwite n'imivugire y'Imana. Rero kuri icyo ngicyo cy'abavuga ngo ntizagera mu Rwanda ikahagera, nagira ngo ntangarize abakristo, abanyarwanda, isi, kuko ntaga hari social media nta mupaka. Bibiliya yarambwiye ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka mukiza muri byose. Ndumva rero nta kibazo. Hanyuma ndabyibutse nawe uri umuhanuzi, sibyo? Ndi umuhanuzi. Hanyuma rero tubwire, ni ikihe kintu wahanuye mu mateka yawe nyine ibyo umaze guhanura gikomeye cyane, noneho tubwire n'icyo wenda wahanuye kikakuzanira ingaruka zitari nziza, cyangwa se bigaragara abantu ko zitari nziza? Nta kintu ndahanura ngo kinzane ingaruka wenda zitari nziza kenshi, kuko njya numva keretse narangaye akenshi mbere y'uko mpanura ikintu mbanza kwicara nkatekereza, cyangwa se akenshi ibintu bincamo. Wenda urugero, hari igihe natanga urugero nkavuga ngo umuntu utabyara, umuntu ufite umaze igihe atabyara, Imana ikambwira ngo bwira uyu muntu ko azabyara. Urumva mbanza, hari igihe Imana ibikubwira ikabikubwira utazi ko uwo muntu wenda atanabyara ari ubwa mbere umubonye. Hanyuma mu gihe cyose biba bitaraba bigutera ipfunwe, uribaza se ni Imana mu by'ukuri araho ugera nawe mu ntege nke z'umuntu, ukibaza ngo ni Imana yabimbwiye ko mbona bitinze, kuko iyo iri kubikubwira wumva uwo munsi biri buke biba. Buriya iyo Imana ikubwiye ibintu ukumva niyo, ushatse n'umuntu bibwiye wamubwira ati umva genda witegure, Imana igiye kugukorera ibi bintu. Ni ukuri niko bimeze. Rero hari igihe nigeze guhanurira umuntu w'umudamu, ndabyibuka, ntago nari muzi, arambaza, niho narigeze ndavuga ngo ni Imana yabikubwiye, navuga nti ni Imana yabimbwiye. Aza kunganiriza nyuma yaho, arangije arambwira ati ariko uzi ko ngewe nashakanye n'umugabo tukadivorsa kubera kutabyara. Numva kanambwiye ntabwo ngubwo ko yamaze imyaka myinshi ari kumwe n'umugabo ntabyare, ubundi ubwo ibyo bintu koko bizaba. Numva nanjye ndavuga ntayiko icya mbere nta ruhari nabigizemo, sinari namuzi, nta bintu birebire nari nzi kuri we. Ndavuga ngo ni Imana yabivuze bizaba. Twaratashye, nka nyuma y'igihe gito arambwira ati uzi ko bya bintu byabaye, bya bintu byarabaye, arabyara. Ibyo byaranshimishije. Ntabwo ari byo byonyine, ni byinshi umuntu yagenda avuga, ariko ibyo nshatse kwita mvuga ni ibyo, kuko umuntu avuga ikintu ashobora uwo muntu arahari nawe aranabizi. Niyo duhuye, rimwe twigeze guhura, arambwira ati umwana aje kunsuza tuzi ko wagira ngo azi ko ari we wamuhanuye. Bijya bishimisha. Hari n'ibindi rero bijyanye n'ibintu bishobora kuba bikaza mu gihe runaka. Hari ibyo Imana igenda itubwira, gusa ntabwo akenshi njyewe nkunda gukoresha social media nigisha, mbwiriza. Ntabwo ubuhanuzi akenshi njya mbushyira kuri social media, keretse ari ubuhanuzi bw'igihugu cyangwa se bw'itorero, ariko buri rusange. Kuko ntabwo nabona ubuhanuzi bwawe ngo mbujyane kuri social media. Ntabwo nabona ubuhanuzi bw'itorero, wenda itorero kuvuga ngo ni agace cyangwa se akarere runaka, wenda tuvuge niba ari mu idini runaka cyangwa mu rusengero runaka, ngo mbujyane kuri social media. Mfata ubuhanuzi niba mbuherewe mu bantu runaka, mu gace runaka, nkabubaha, narangiza nkumva ko birangiye. Keretse Imana imbwiye ngo fata noneho ubu buhanuzi ubuhanurire isi cyangwa se amahanga yose, icyo gihe urumva bwo ngomba gukoresha social media. Ariko ibintu by'ubuhanuzi akenshi bubera mu nsengero, numva kurari rwanjye
ni ibyabo ngabo, kuko ninza hari ibintu mvuga nk'ubu ngubu ndabizi nk'iki kiganiro dukoze cyo kubyarwa n'Imana cyangwa cyo uburyo umuntu abatizwa mu mwuka wera, hari abantu batarabyizera bisaba gutangira wigisha nk'uko umwana yiga. Ubwo rero njyewe ibyasohoye birahari mu by'ukuri kandi byinshi, kuko tugenda dusengana n'abantu balance. ntacyo wavuze ntigisohore. Ikintu numva navuze kigatinda gusohora, nubwo ntacyo mpise nibuka none, ariko hari igihe ubwira umuntu, Imana ikubwira nk'akazi ku muntu, reka mvuge ibyo ngibyo, akazi, ukabona wa muntu, ariko nabwo ntago navuga ko bitarasohora, kuko hari nk'umuntu Imana yigeze yakambwira ngo imuhaye akazi koroniza kadasohoye. Niwe naba ndi gutekereza ko yarambwiye ati Imana iguhaye, mubwire ko Imana imuhaye akazi. Uyu munsi ntago mfite amakuru ye neza, ariko ntako kari katarasohora. Niba mubaga afite ntago mbizi, wasanga yarakabonye, ariko yari yambwiye ko imuhaye akazi. Numva rero ntago ibya kera mpita mbyibuka byose, ariko kuko sinabiteguye, nari kubanza nkakora, iyo mbanze kuri mbaza ibyo ngibyo, nari kubanza nkakora icyegeranyo, nkahamagara nawe abantu wenda abashoboka. Hanyuma nta kibazo. Hanyuma tuganira ku musozo, bambwiye ko urubyiruko, hanyuma rero urubyiruko rugira ibyifuzo byinshi mu bujyanye cyane cyane mu bijyanye no gushaka, nzashaka umuntu umeze utya na gutya, kandi wenda ugasangana n'urubyiruko rusenga, kandi bavuga ko Imana ngo icyo uyisabye nyine irakiguha, ni umubyeyi w'impuhwe, nk'uko wahoze unabitubwira. Hanyuma umuntu arasenga avuga ati Imana ndifuza, nawe umusore ati ndifuza umukobwa wenda usa gutya w'inzobe, cyangwa se imibiri yombi, cyangwa se ufite amaguru meza, ariko yasenga nyine akabona birangiye atamubonye. Ese mu by'ukuri kuki Imana iba itabimuhaye nk'uko abisabye? Haba harimo ikihe kibazo? Bibiliya ikintu cyose irakivuga, buriya no gushaka Bibiliya ibivugaho, ariko twemerewe gusaba. Abantu bose munkurikiye mu nyumve, kandi nawe sinzi uburyo urabyumva, ko nicyo mwaduhamagare kugira ngo tubiganireho. Twemererwa gusaba, ariko Bibiliya iravuga ngo icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye. Mu izina ryanjye, ako kantu sinzi niba ukumvise, icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye rya Yesu Kristo. Ni kuko ibyo tuvuze wenda ndi kuvuga n'imvuga nge, ariko mu izina rya Yesu Kristo bivuze ngo icyo dusaba cyose tuzagihabwa, ariko kinyuze niba twagisabiye mu izina rya Yesu Kristo. Rero hari igihe umuntu asaba akurikije amarangamutima ye, ataranabanza no kumenya umugambi Imana imufiteho. Ugasaba mu by'ukuri, uramutse usabye ngo umukobwa w'inzobe, ngo muremure, ngo munini, ngo ubyibushye, ngo ufite amafaranga, ibyo wagize ngo Imana hari icyo biyibwiye? Imana ireba umuntu. Akenshi urugo njyewe ntago ndashaka, nubwo ndi kubitekereza ko nzabikora vuba ndetse, ariko urugo ntago rushingiye kuri ibyo myumvire. Buriya usibye n'Imana, n'umubyeyi wawe umubwiye ngo ndashaka ngo umukobwa ngo munini, ngo ufite amataye, yaguseka agahita avuga ati igihungu cyanjye ni ikigoryi. Mu by'ukuri Imana ireba mu mitima, ikakureba wowe Noheli cyangwa se runaka Emmanuel, ikahita ibona umukobwa muzahuza, mukaganira, mukumvikana, cyangwa se mugahuriza ku kintu, ikaba ari we ikuzanira. Rero numva gushingira ku masura, gushingira ku butunzi, gushingira ku miryango ikomeye, numva atari ngombwa. Icyakoze Bibiliya hari ikivuga kwa Aburahamu mu Itangiriro 26, Imana yigeze yakabwira Aburahamu ngo nashaka azajye gushakira umuhungu we muri bene wabo. Na Aburahamu abibwira umugaragu we mu gihe cyose yarageze mu zabukuru. Numva umuntu yagira igitekerezo cyo gushaka umukirisitu, ariko nabwo bitabangamiye, bidashingiye ku idini runaka, gushaka umukristo ukijijwe wabyawe n'Imana. Numva icyo cyifuzo cyo numva n'Imana yagishyigikira. Ariko gutekereza ngo hari abantu twigeze kuganira, ntabwo narinze kubimbaza, ariko reka nkavuge karaje. Umuntu arambwira ati jyewe nashakaga gushaka umuntu
uvuka cyangwa se wavuye Kongo, wavuye Burundi, wavuye aha n'aha, ngo kubera yuko nanjye ariho navuye. Ugasanga umuntu ari gushaka aho avuka, ako kantu gasa nk'aho ariko rimwe na rimwe hari igihe kaza ari ukundi. Kushaka niba tuvuge mvuka i Nyamagabe, nkavuga ngo ntabonye umukobwa w'i Nyamagabe sinamushaka, kandi Imana birashoboka ko yanshakira uwo i Bugesera cyangwa n'ahandi. Rero gusabira mu izina rya Yesu Kristo ntabwo hagomba kuzamo amarangamutima yacu. Wasaba ute rero? Gusaba, ikintu cya mbere ni uko ureba icyo Bibiliya ikwemerera. Kwemerera ukavuga ngo Yesu yarasenze agiye kujya ku musaraba, aravuga ngo bigiye kuba uko njye nshaka, ahubwo bibe uko ushaka Data. Gusaba rero kwa mbere no kubanza kumenya icyo Imana igushakaho, ukamenya umugambi Imana igufiteho, hanyuma ugasaba umaze kumenya umugambi Imana igufite. Cyane cya mbere cyo umugambi w'uko uzaba umugabo, niba uri umusore cyangwa uzaba umugore, Imana irawufite. Ariko menya ngo wowe ubwawe kushaka, wenda urugero umuntu ufite amafaranga n'urugero, ubundi wowe ufite angahe? Ikindi, ese ko wowe uyafite, kuki utashaka utayafite kugira ngo umuzamure? Ko nuramuka ushatse kugenda gutyo ukashaka uw'iwanyu, ugashaka bimeze gutyo, hari abantu bazahora Imana yari yagambiriye gusubiza mu yandi magambo, nubwo utumye nsa nk'ugiye mu yindi context cyangwa se mu rundi ruhande. Hari umuntu Imana yagambiriye gusubiza inyuze kuri wowe, ariko wanze kuba igisubizo cye. Hari umuntu ushobora kuba, kera nanjye najya mvuga akantu nkako, nkavuga ngo nzashaka umuntu wenda uri ku rwego rw'umwuka rungana gutya, nkapima urwego rw'umwuka, imyizerere imeze gutya. Ariko nitavuga nari kuzi ko nanjye burya nshobora kuba nsabye nk'umupfapfa. Niba hari umuntu Imana ishaka ko nzamura, wenda nkamwigisha. Ushobora kwigisha umuntu ijambo ry'Imana cyangwa n'ikindi kintu bikarangira ari we ushatse. Nabyo birashoboka, harabona abonye byabayeho. Nge ntago ari byo, wenda nge siko bimeze, ndabizi ko atari ko bimeze, ariko bijya bibaho. Rero ni ukwemerera Imana wabanje kumenya umugambi Imana igufiteho. Hanyuma dusoza, garuka ku bantu ubwiriza, bavuze ko wigisha abana ndetse n'abakuru. Nubuhe butumwa muri rusange wumva nk'umukristo, nk'umuvugabutumwa, nk'umuhanuzi, nk'umuntu uzi ijambo ry'Imana, ugenda risoma, usenga cyane, nubuhe butumwa wumva baha mu gihe nk'iki ngiki dusohoyemo? Ndumva ubutumwa ndi gutanga cyangwa se n'icyigisho mfite nabushyira mu ijambo ry'Imana, aho turaza gukoresha ijambo ry'Imana. Ahandi twari turi mu magambo asanzwe, ariko dusa nkaho twinjiye mu cyiciro cy'ijambo ry'Imana kugira ngo dutange ubutumwa bukubiye mu butumwa mfite ndi guha abakristo bagiye batandukanye, abakozi b'Imana batandukanye, umuntu wese wumva ushaka kuba uw'Imana. Ni ijambo ry'Imana tuza gusoma mu gitabo cya Yobu, ibice byaho 14, turasoma umurongo waho wa 7. Niyo magambo tugiye gusoma. Tuhasanze amagambo avuga ngo erega haracyariho ibyiringiro yuko iyo igiti gitemwe cyongera gushibuka, kandi kikajya cyagira amashami y'ibitonomwe. Imana idufashe cyane. Niba nta kintu bitwaye, reka nongereho n'irindi riri mu gitabo cyo Kuva, igitabo cya Mose cyitwa Kuva, ibice byaho 14 naho umurongo wa 10. Haratubwiye ngo Farawo abatuze, Abayisirayeli bubura amaso, babona Abanyegiputa bahuruye inyuma yabo, baratinya cyane. Abayisirayeli batakira Uwiteka, babaza Mose bati, ntamva zari ziri muri Egiputa kutuzana ngo dupfire muri ubu butayu? Niki gitumye utugirira utya ukadukura muri Egiputa? Sibyo twakubwiraga tukiri muri Egiputa tuti tureke dukorere Abanyegiputa? Ikiruta ari uko dukorera Abanyegiputa kuruta uko twapfira muri ubu butayu. Imana idufashe cyane. Ubutumwa ndi guha abanyetorero, ndi guha abakozi b'Imana batandukanye, nimvuga ngo mu mahanga ataramwe,
nivuga mu mahanga ataramwe mwumve no mu madini ataramwe. Ubundi ibi bihe turimo ni ibihe bidasanzwe, ariko umukristo we agomba gukomeza urugendo. Iri jambo Imana irimpa ngo nge ndiganira abantu, kuko nubwo watubajije ngo tubaho dute, cyane cyane mvuga mu buryo bw'umubiri. Uyu munsi ntago ngiye mpamya neza yuko gukorera Imana cyangwa kubwiriza abantu byahagaze. Dukoresha social media tukabigisha. Rero muri iyi minsi Imana yampaye ijambo kandi rikubiyemo ubuhanuzi bukomeye. Impaye amagambo, aya magambo ni amagambo akomeye, ariko kandi ni amagambo abwira abantu bamenye Imana. Haleluya. Bamenye Imana kugira ngo bakomeze ibyiringiro byabo, kuko yarambwiye ngo nimbwira abantu yuko ibyiringiro byabo nibigumeho. Nimbabwire be gukuka imitima, nimbabwire be gutinya, nimbabwire bakomeze bayizere. Bivuze ngo rero kuko ntago ndi bwigisha mfata umwanya munini ndi kwigisha kubera ko twamanje gukora ikiganiro, ariko ndamutse ngiye kukigisha iki kigisho cyafata umwanya munini, kuko bigaragaza ubuzima bwa Yobu. Yobu ni umuntu wabayeho Imana imushima, ari umukiranutsi yubaha Imana, n'ibyo atunze byose byubaha Imana. Hanyuma abona inshuti zitari nziza, zitemera gukizwa, zitemera ibimubaho. Ndetse hari igihe abantu bareba ibikubaho bakumva yuko ari ubuyobe. Yobu byamubayeho, inshuti ze zibona yuko ibimubaho ari ubuyobe. Rero hari n'igihe no bantu kandi baba ari inshuti zawe za hafi, bashobora kuba ari abo mu rusengero, bashobora kuba ari uri umuririmbyi, bashobora kuba ari abaririmbyi muririmbana, uri umukozi w'Imana, uri umupasiteri, ushobora kuba ari abapasiteri mukorana umurimo, ndetse ari n'abayobozi bawe, ndetse ashobora kuba ari abo uyobora. Rero ukabona baragutereranye, ukabona barakuretse, ukabona ndetse n'umubiri, uyu mubiri nawo ujya ubigiramo uruhare. Uyu mubiri twambaye, hari igihe urwara, hari igihe ukena, hari igihe usonza, hari igihe ubura imyambaro, hari igihe ubura ukwitaho, hari igihe umufasha wawe cyangwa umutware wawe batakwitaho, hari igihe abavandimwe bakakuzamuye batakuzamura, hari igihe ni ukuvuga ngo wowe ukicara uri aho ngaho ugahita uvuga ngo biracitse, karabaye, turapfuye. Ariko umuntu wamenye Imana, umuntu ubikora agamije gukira, uhura n'ibyo byose agamije gukiranuka imbere y'Imana, nagira ngo Imana iracyavuga. Ni ukuri Imana iracyavuga. Nubwo mubona coronavirus ibaye icyorezo mu Rwanda ndetse no hanze yarwo, abantu benshi babuze icyo bavuga, ariko Imana iracyari kuvugana n'abantu bayo. Munyumve, ni ukuri Imana yampaye message yo kubwira abantu ngo Imana iracyari kuvugana n'abantu bayo. Uko byagenda kose Imana iracyari kuvuga. Abantu ku bantu biracika, ku bantu ibintu bijya bikomera, ariko ku Mana nta kintu gikomeye. Kuko iri jambo Yobu yarivuze, ni iri jambo ryavuzwe na Yobu. Aravuga ngo umutwa ngo bari bamubwiye ibintu byinshi, bamweretse yuko ubuzima bwe buhagaze, abana bashize, ubutunzi bwashize, imiryango, ibintu byose byakomeye. Arangije ahita ahanura. Yobu yarahanuye kandi yarihanuriye, ahita avuga ngo erega haracyariho ibyiringiro nubwo igiti cyatemwa. Wibaza igiti cyatemwe kikuma, ndetse na cya kintu bita igishyitsi kiri mu butaka nacyo ukakireba ukabona cyarumye, ariko aravuga ngo haracyariho ibyiringiro yuko naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka, kikagira imbuto, kikagira amababi y'ibitontomwe, ndetse kikagirira abantu umumaro. Nagira ngo mbabwire ngo u Rwanda n'Abanyarwanda, abanyetorero, abasenga bakomeze basenge, begera Imana. Imana iracyavuga yuko hari ubundi buzima ku bantu bayubaha, nubwo babona ibintu bisa nkaho abantu cyangwa se bagererana. Uyu munsi wa none ugereranwa n'igiti cyumye kiri mu butaka, ariko kiracyafite imizi, kuko ni iki Imana igifiteho umugambi. Nagira ngo mbabwire ngo iki giti kigereranwa n'umuntu ufite amasezerano. Hari ibiti byuma nageranya n'umuntu utagira kwizera. Umuntu utagira kwizera agereranwa n'igiti cyumye ndetse kitazigera gishibuka, ariko umuntu ufite kwizera
byanze bikunze Imana ishimwe, kuko uko byagenda kose azabaho, nagira ibyiringiro, yaturira abantu ibyiringiro, abakomereshe kwizera kandi akomeze yizere. Rero n'ijambo rindi navuze riri mu gitabo cyo Kuva, ni urugendo rukomeye, ariko Abayisirayeli babanyemo na Mose bageraho baritotomba, kuko umbajije ngo ni ubuhe butumwa ndi gutanga nyuma y'ikiganiro tumaze gukorana, nyuma y'ibintu byinshi naciyemo, nubuhe butumwa ndi gutanga? Ntago ntanga ubutumwa ku giti cyanjye, ahubwo ntanga ubutumwa buturutse ku Mana. Rero ubwo butumwa nibwo Imana impaye. Abayisirayeli bari mu rugendo, byari bibakomereye, barazenguruka, birabagora, izuba, inzara, ingabo z'Abanyegiputa zibari inyuma, imbere yabo ari inyanja, hirya no hino ari imisozi irumbaraye, turabisoma cyane. Ariko noneho batangiye kureba za ngabo za Farawo, batangiye kureba amagare ya Farawo, batangiye kureba intwaro bafite, babaza Mose, Mose waradushutse. Hari abantu benshi ubu Kristo babona yuko ari ikintu, ari nk'ibintu by'igipindi, cyangwa se bari kubivamo, bakareka gusenga basengaga, bakabona nuko ngo bakumva bari kugenda babivamo. Ariko Imana irabahamagara kugira ngo uyu munsi wa none bakomeze urugendo, kuko Farawo namugereranya n'ibi bintu biriho none bituma abantu imbaraga zabo zo kwizera zinamuka. Nawe yarabatuze kandi afite imbaraga, yatumye abakozi be. Satani ari gukora cyane mu buryo bugaragara, ndetse n'imbaraga nyinshi. Ariko abanyetorero, abasenga Kristo by'ukuri, ni mukomere, Imana iracyavugana namwe, ko ariyo yavuganye namwe. Iravuga yuko izakora ibyo yavuganye namwe, izabakomeza, izabarinda, izabubaka, izabagirira neza. Imana iracyabivuga. Rero icyo ishaka nuko kugira ngo w'igiti gishibuka ugira kwizera. Nimugire kwizera, kuko nagira ngo mbabwire ngo Abayisirayeli bagiye babona ibimenyetso. Ntago nababwiye ngo wenda tuzakigarukaho ubutaha, kuko turacyahari, ntaho tugiye, tuzakigarukaho tukivuge. Ariko Abayisirayeli bagiye babona ibimenyetso, ariko Imana iciye kuri Mose, bakamubwira ngo rambura inkoni yawe hejuru y'amazi. Arambura inkoni ifite icyo isobanura. Rero mugire kwizera, mufite ububasha, mufite ubutwari Imana yashyize muri mwe mutazi, ariko nimubyaze itarano cyangwa se ubutunzi Imana yashyize muri mwebwe, nibwo buzabacisha ahakomeye hari imbere. Ibintu bikomeye mushobora kunyuramo, ikizabinesha kiri muri mwebwe. Dawidi yavuze amagambo akomeye, aravuga ngo nabitse ijambo ryawe mu mutima kugira ngo ntagucumuraho. Nimubike ijambo ry'Imana mu mitima yanyu kugira ngo mudacumura ku Mana. Bizatuma mugera kure, bizatuma muhura n'ibintu byinshi, kandi mubashe kubigenda hejuru, kandi mubashe kubinesha. Rero iki gihe cya none tugezemo hakenewe ijambo ry'Imana, kandi hakenewe umuntu umeze nka Yobu, uvuga ko ibyiringiro bye nubwo umugore yamutereranye, nubwo inshuti ze yizeraga zamutereranye, nubwo abana ntabagihari, hari ibintu byinshi mu rwego rw'igihugu cyangwa se mu rwego rw'isi byinshi biri guhomba. Hari business nyinshi tugenda dukora zigahomba, ariko ntibituma abantu bava ku Uwiteka, ntibituma abantu bareka gusenga, ntibituma abantu bareka gukorera Imana. Haracyariho ibyiringiro. Ibintu byose byaremwe n'Imana, kandi uwabiremye afite n'ibindi. Rero Yobu yakubiwe ibiruta inshuro z'ibyo yari afite nyinshi. Natwe rero, ariko abizera Kristo, Imana izakomeza ikore imirimo yayo. Numva rero ari ubwo butumwa nari mfite. Twaza gusoza dusenga Imana, dusengera ubu butumwa, dusengera n'abakozi b'Imana benshi batandukanye bakurikiye iki kiganiro, kugira ngo kizafashe benshi kandi kizabagirira umumaro. Reka dusenge, munyemerere dusenge Imana, hanyuma dusoze. Tuzakomeza kugenda tuganira n'abantu b'Imana ibintu byinshi, kandi Imana irabakunda, ibitayeho, kandi ihagurutsa abakozi benshi batandukanye kugira ngo bakomeze bumve ubutumwa bwiza. Kandi ndizera neza yuko ijambo ry'Imana ari ukuri. Munyemerere dusenge, hanyuma dusoze. Mwami Imana yacu, tugushimiye umwanya mwiza uduhaye, tugushimiye ko ukoze imirimo n'ibitangaza mu ijambo ryawe ku bantu benshi bakurikiye ijambo ryawe, bakurikiye ubuhamya, bakurikiye ibyo umuntu yagiye anyuramo, kandi nzi neza yuko bizubaka benshi kuko duhamagare kugira ngo tugukorere. Ngaho rero ijambo ryawe nirigira umumaro wo kwigisha, rigira umumaro wo kuremamo ibyiringiro abantu ba none,
kuko uduhaye message cyangwa se waduhaye message muri iyi minsi yo kubwira abantu ngo ibyiringiro byabo nibigumeho bye kuvaho, kuko nubwo babona hari bikomeye ariko witeguye gukora imirimo n'ibitangaza. Nyemerera rero ukorere abantu bose bakwizera bagutakira ku manywa na nijoro imirimo n'ibitangaza, bagirire neza ububake kandi ubiteho cyane, ukora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwabo. Kandi ikiruta byose ni ukukumenya no kugusobanukirwa. Abantu benshi kukumenya ubarinde kugutandukanya, ubarinde kukwitiranya n'ibyo babona, ahubwo bahe kukwizera by'ukuri. Kandi niko dusabye natwe twese kugira ngo dukomereze mu buntu bwawe, uturinde intambwe mu buryo bw'umwuka kandi no mu buryo bw'umubiri, udukomereze muri kino gihe turimo kugira ngo tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya. Urakoze Yesu, amen. Amen. Imana ishimwe rero, akoze cyane mu vuga butumwa. Ne evangeliste Harindi Ntwari Emmanuel, twari turi kumwe tuganira ku ijambo ry'Imana, ku buhamya, ku makuru atandukanye bivugwa n'ibiriho, by'umwihariko byose biganisha nyine ku buzima bwacu nk'abantu bari ku isi, bazi ko Imana ibaho, bazi ko Kristo yaje mu isi, ku babyemera n'abatabyemera. Hari byinshi rero wungutse wowe wakurikiye kino kiganiro cyose. Tugushimira ko wabanye natwe ukatutega amatwi ukumva ubutumwa burimo ahangaha ukagira icyo ukuramo. Nizera neza ko hari ibintu ukuyemo, kandi yatubwirije amagambo meza akomeye, yatubwiye ubuhamya budasanzwe, hari ibintu utari wasobanukiwe, nubwo atavuze mu ndimi burya aranazivuga, wasanga hano hari umwuka muke cyangwa se hari indi mpamvu, ariko burya ngo Imana ikora ko ishaka, niko yahoze atubwira. Bivuze ngo rero buri kintu n'igihe cyacyo. Hanyuma rero nshuti bakunzi bacu, reka tubabwire yuko n'ikindi gihe tuzajya tubaganira ku bintu bitandukanye. Rero reba hepfo aho ngaho, reba ahantu hari amagambo atukura, ukandeho subscribe, ndetse no utegereze haza n'akagofero n'akazogera, ukandeho rwose haza akagofero kugira ngo tugishyiraho ikiganiro uhite ukibona, kugira ngo tugume twibanire. Ushobora gukanda like cyangwa se ugashyiraho na commentaire ukatubwira icyo wifuza ko twagukorera, ninde twagutumirira, n'ibindi bitandukanye wifuza kudusangiza, n'inkunga ushaka kudutera kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze ugende neza, natwe kandi dutere imbere mu buryo bw'umubiri, turanabikenera. Murakoze cyane rero, nari Mpore Bukenewe, mbaziritse kuyaduhanze.